Ngira ngo Mborenga muri kumubona, shaka kumwegera nkamubaza iby'ibaruwa yari yanditse rwose. Amubona ari mu myitozo n'abandi, murare ni yose. Uwo Mborenga Meze bite, meze bite? Twari turi kuganira twicaye, ubu noneho katunanure. Ni ukunyuzamo umuntu akumva n'amahumbezi yo mu nzove. Ndabizi, iyo ugeze kuri Murera ushobora gushiduka wagize gutya. Ya siporo kuri kunyererara. Mose. Kuri kunyerera, kuri kunyerera. Iyi Rayon Sport ubundi. Iyi Rayon Sport irangije umwitozo aka kanya, twabwira abantu yuko tuje kuyisura nyuma yo gutsinda ikipe ya Polisi ikonvenka, ariko aka kanya ivuga ngo ifite intindo eshatu itegereje kwambuka, cyangwa se inkiramende eshatu ishaka kugira ngo isimbuke and then ihite igera ku gikombe. So ino Rayon Sport rero twavuga yuko icyo twabwira, update twabwira abantu, ni uko abakinnyi bose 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 na ba bandi bamaze iminsi bavugwa yuko badahari, bose bakoze imyitozo. Mborenga yanyereraga. Omborenga yanyereraga, Aimable yanyereraga, umwuka mwiza ni muri Haji. Twavuga ko Haji imvune yakuye kuri APR, ejo bundi twaraganira, arambwira ati ibyo bintu biri kuvugwa ndashaka kugira ngo nze ncecekeshe abantu. Ibintu bari kuvuga ni ibinyoma, ntabwo ari byo, ahubwo ikibazo cyabayeho nari mfite knock. Nk'uko mubyibuka, yavunitse kuri APR bamukuramo atarangije umukino. Rero iyo knock niyo yo yari afite, ariko so far so good, yakize, ameze neza. Ubu umwuka muri ekipe umeze neza cyane. Umukinnyi utagaragaye ni Serumogo ufite akabazo k'imvune, wari wicaye ku ruhande, ariko abari kureba amashusho hano hasi ngira ngo bari kureba mood ekipe ya Rayon Sport irimo, ngira ngo bari kubireba, ikipe imeze neza. Mose, kuri Polisi ntitwigeze tuganira, ntabwo duheruka kuganira. Mbere yuko tugera ku biri imbere, ka duhere ko nko ku mikino itatu irangiye, cyangwa ka tujye kuri Polisi gusa. Mwatsinze Polisi imitima isa nk'ihagaze, ndetse biranavugwa ko abafana ba APR muba muhanganye bahita babataka bati ntimutubeshyera ngo turiba, iki si igitego. Mose, match ya Polisi. Mukeba ntumutegerezeho ibindi bintu byinshi, abakeba byo niko bavuga, ariko barareba igitego, barareba umupira wakubise. Hano ntabwo tugira ngo line technology ngo tuvuge ngo umupira warenze cyangwa byagenze gute. Umupira nibura, umupira wo hejuru, iyo utakubise filet, biba bigoranye yuko umusifuzi yakemeza ko ari igitego, ariko ntabwo n'ubundi niko bameze. Kandi Rayon Sport ijya gutwara igikombe, iragira ngo nkubwire ngo itsinda ibitego nka biriya bitavugwaho rumwe. Rayon Sport muribuka igikombe Eric yakubise APR yitwara igikombe cy'amahoro, Huye. turi i Butare. Cyari igikombe, cyari igitego kitavugwaho rumwe. Kitavugwaho Uri rumwe. kumva kijyamo, eske cyagiyemo, nticyagiyemo? Rero so far kira nanone Rayon Sport yagarutse muri bya bihe byayo, nanone irashaka, nayo irashaka kino gikombe, nk'uko yerekanye ko niyo kipe yonyine kugira ngo ibe yirukankanye na APR imikino igera ku munani ya nyuma harimo inota rimwe. APR yawurayeho, Rayon Sport yawushubije. APR yawurayeho, Rayon Sport yawushubije. APR yawurayeho, Rayon Sport yawushubije. APR ngo ntijye umaraho 48. Biragoranye ko 24 yashira. Rayon Sport ntabwo irimo irayishyiriramo agahenge, ariko nanone kikaba ari igitutu gikomeye cyane kuri komite ya Rayon Sport. Igomba gukora tous les moyens possibles igatwara kino gikombe, kuko abareyo natwe turabazi, abareyo bariyizi. Komite idatwaye kino gikombe byagorana yuko yazagira ikindi gikombe, kino gikombe gisobanuye ibintu byinshi kuri komite ya Rayon Sport. Ni igikombe kizayifasha kugira ngo twinjire mu mwaka utaha. Noneho urabizi ko hari ibyadindiye ku mishinga yaje, imigabane yaje ivugwa ko izagurwa n'iki, hari documents nyinshi zibitse muri BNR zirimo ziranonosorwa. Nibura tuvuga yuko umwaka utaha dushobora kuzagira gute, dushobora kuzaba dufite Rayon Sport ityaye kandi imeze neza. Rero ntabwo twabitangiriraho tutaje tutabonye kino gikombe, kugira ngo iyo abone ubuyobozi bukomerezeho butwara kino gikombe. So rero ni nacyo cyatumye wabonye yuko abakinnyi bose bavuze bati nimuze twicare turebe icyo dupfa, nimba kiruta icyo dupfana. Icyo dupfana ni igikombe, icyo dupfa ni amafaranga. Amafaranga arashakishwa, buri wese amafaranga arayabona. Hari igihe runaka ni issue y'igihe gusa, amafaranga ya nyuma ukayabona. Icyo dupfana ni igikombe, nicyo gikomeye, muze dushake igikombe. Wabibonye yuko Aimable yaje, Umurenga yaje, Haji yaje, abakinnyi bameze neza. Mose, njyewe mperuka kubona compétition nk'iyi ya APR na Rayon kera. Nibwo bwa mbere bibayeho gutya, ekipe z'irushanwa inota rimwe, imwe uvaho indi usubiraho. Iki gikombe urabona ikipe izagitwara kitazaba aricyo gikombe kabisa gishobora kuzashimisha abakunzi ba ekipe imwe muri zo? Urabona nyine compétition nk'iyi yaravuye. Bari biyushya kuya. Ni ukuvuga ngo ino compétition ubundi rero siporo yari abana bivuga ngo yari yarenekereye umwana, iyo yasize undi yamwenekeye, yari yarenekeye APR, ariko iza gukomwa mu nkokora no kuvunika kwa Fall Ngagne. Iyo uvuze Fall Ngagne, APR nayo iraprofita, ikora recrutement nziza mu kwa mbere. Mu kwa mbere. Izana abakinnyi bakonvenka, harimo rutahizamu wabo Watara, ushobora kuvuga yuko ari umwe mu rutahizamu beza Beza bashobora kabisa. kuzatanga akazi mu gihe bazaba bafite umwanya munini. Bitabaye bya bindi, APR ntabwo wamenya uko bijya bigenda. Izana umukinnyi Victor Mbaoma agatsinda ibitego 14, indi saison ikurikiye ikarangira adafite na bitanu, ukibaza ibyabaye. Bidasobanuye yuko rwose na Watara, ariko Watara afite ama variétés menshi cyane, bigoranye yuko we yaza floppingira APR. Rero APR ikintu cyakomeje ino battle yo gushaka igikombe, Rayon Sport rutahizamu yagenderagaho yaravunitse, yemwe yanahuye n'ikibazo. Rayon Sport igira amahirwe haza Abedi, ariko nawe mu mikino ibiri ishize atadeliveringa, kuko kuri match ya derby ntiyadeliverinze, kuri Polisi ntiyadeliverinze, kuri Rutsiro ntiyadeliverinze. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko afite knock. Nawe yagize knock kuri match ya APR. So rero nicyo kibazo, nicyo kintu cyayikomeje, ariko ikipe izatwara kino gikombe byo so far izaba ikimerita, malgré amakuru atangwa ya cyangwa yateguye ntiyateguye. Namwe ngo mwamwenye ubwenge bwo gutegura, ngo mwabonye rwose ngo gutwara igikombe mutagize. Biravugwa, ayo ni amakuru ya motari, ntabwo wayahagararaho, ariko gutegura kwiza ni ukwitegura. Wabonye yuko ubu Rayon Sport ifite iki cyo guteguza Polisi? Ntabwo yirusha prime, ntabwo yirusha iki. Icya mbere, gutegura kwiza ni ukwitegura wowe ubwawe, ukajya muri battle wumva yuko wikwije, ukajya mu mukino wumva yuko wikwije. Rero nibyo Murera yakoze, na APR nayo nibyo irimo irakora, nayo ubwayo nayo ikeneye gufunga angle zose kugira ngo itware kino gikombe. So navuga ngo tugeze cya gihe umwana arira nyina ntiyumve, tugeze muri cya gihe umukinnyi avunika ariko akavuga ati: "Ku munota wa nyuma ngombe ngeremo." Mose, iyo habura iminsi ingahe ngo mukine, cyangwa se bigeze ahantu mufite ikintu muhatanira, ntabwo hajya habura amakuru muri Rayon Sport atari meza. Ngo abakinnyi bariye, ngo Mburenge ngo yanditse impapuro, none n'ubu ngubu nijoro hasohotse ikintu ngo cy'uko abatoza ngo bigumuye, kandi nageze hano kare, ni nabo bahageze kare, ubona baganira. Icyo kintu ntabwo mubona ko Ni ya mitego wa muntu yavuze ngo mwirinde abarabarangaza, uri kumva? By the way, reka dufelicite abafana ba Rayon Sport kuri match ya Polisi. Bagaragaje umurindi, bagaragaje ubudasa, byagaragaye ko bwa butatu butagatifu, ekipe, abakinnyi ndetse na komite, barimo barakorana aka kanya. Bisobanuye ngo ushaka wanabetinga cyangwa washyiraho kimwe icyo ushaka yuko Rayon Sport yatwara kino gikombe. Bino bintu komite yazanye by'ama famille birimo birakora. Cyane. Byari bigoranye yuko ama fan club akotiza cyangwa agateranya ngo agere ubu match irimo iracostinga ku komite miliyoni 12, miliyoni 11, ama prime ndetse no kwitegura, amahoteli, local n'ama prime y'abakinnyi, birimo biragera muri miliyoni 11, 12, ariko ugasanga ano ma famille arimo arabikora kandi akabikora neza. Neza cyane. Famille ya mbere ikabikora, famille ya kabiri, famille ya ba Norbert igafata match ya Rutsiro ikayikubita, igahita ihereza famille ya ba Prosper, nayo igahita ihereza iyindi famille kuri Bugesera. Nkeka nka tuno tu match twa mbere n'ubundi ama famille ya mbere, nka famille ya Bagacinya yahereye kuri Mukura, asasa yazaza akabackinga zino famille ziri imbere ebyiri. Mose, ikirere kiri kugenda kitwangira kubera urumuri. Dusoza tugenda nkurekura, kadukoreshe nk'iminota 2 cyangwa 3, ko kuwa gatanu tuzagira umwanya wo gusesengura imikino ya weekend. Tuganire, kuko biragoye ko mu minota 10, 5, 7 twaganira ku mupira, twakwinjira muri Rayon Ya, Sport. biragoranye. Ariko Aka kuwa kanya twebwe turimo turabwira abakunzi bacu imikino APR itatu isigaranye. Twabibwira, isigaje Muhazi, isigaje Gorilla ndetse na Musanze. Tukabwira abantu Rayon Sport ko isigaje Gorilla, igasigaza Vision na Bugesera. Ariko bato y'amakipe atandatu, my dear friend, turabatumiye. Mugomba kumenya amakipe Musanze isigaranye, amakipe Muhazi isigaranye, cyane ko amakipe Amagaju asigaranye, amakipe Marine isigaje. Ni ukuvuga ngo eske ni Marine cyangwa ni iyihe irasanga Vision yo yariyakiriye ku mwanya wa nyuma? Biragoranye, kereka Yezu yongeye agakora ibitangaza nk'uko yahinduye amazi divayi, ariko ibyo byo mu mupira ntabwo bishoboka. Aka kanya ifite amanota 20, ikipe yindi ifite amanota 29 n'ibitego izigamiye byinshi, kuko Amagaju niyo ayikurikira, afite 29. Nta kintu rero.